So nugendana nanjye muri iyi videwo, ndakwereka kwa Knowless, ndakwereka. Ubwo nawe ni inshingano zawe kumenya ngo, ni inshingano zawe nawe kumenya ngo aha hantu ni he, iyi karitsiye ni he, ni mu kahe karere, simbizi nyine. Nawe niba uri umunyamujyi cyangwa uzi u Rwanda, ubwo uri buhamenye. Twagiye, twagiye, twagiye. Urabona yuko iyi ni karitsiye nshasha. Ngewe intumbero mfite ubu ni ukubereka kwa Knowless aho ariho. Nta kintu ntazabereka mwabantu mwe. Ariko urabona ko aka gakaritsiye nako karakeye, nubwo bakirimo kubaka, kirimwe ntuze, ariko ni karitsiye izaba irenze, ari iya danger. Buretse wewe, iyi videwo nigera ku munota habura amasegonda 10, urahita ubona kwande kwa Knowless. Dore inzu yo kwa Knowless tugiye kuyigeraho, tugiye kuyigeraho. Dore ngiyo, ngiyo iyo etaje wahabonye. Ngaha kwa Knowless ni aha ngaha.